Uvase nkubaze mana. None se cyagikobwa ko kimwe n'umugorogo zano gitase. Bro, Karine mwana. Yego mana. Utazakora ikosa ryo gukunda Karine. Mana, kirekera nubwo kibona gutya kidedera nibibuno nibibere n'urutwe rungana kuri. Uriya mwana afite imyaka 15. Uriya bazahita baguhitana. Ende sumitana mana. Karine. Uzi bigaho bimugira uzi bisaza rimwe. Ikibazo rero cy'abantu mwanga kugirwa inama. Uriya musista ndamuzi. Urumva? Kumubona kuriya kuba ari munini afite imyaka mikeye. Ukimwinjiza hano. Uzahita usinya contrat ya 25. Imyaka. Ntago nayinzi ko muri iyi viziyo hakiriho abagabo bameze nk'abo bakeneye kwiyahura kabisa. Mumva rero nkubwira umusore. Najyaga nguhatira gushaka gushaka. Ushatse wabyihorera. Kuko ndabona urugo rurangoye. Rukugoye gute se kandi? Urugo rurangoye mu buryo utabyumva. Ariko nkubwira. Uwabona guriya mukobwa wagiye gushaka muri mu kigero kimwe. Kubera iki se? Dore hari za Snapchat na za TikTok zadutse. Nibyo bintu yirirwamo, nibyo bintu yirirwamo. Hari bazenguruka mu mbuga igira tawo ngo ari barimo ngo niba ari ngo niba ari bayivu bari bayivu niba ntago nzi ko Snapchat. Numbaza niba ari Snap nta magombizi nta ntabyo nzi. Urumva ariko cyangwa bayirwaho bazenguruka ibanga amashuri avuga amashuri acuruza amashuri ntago mbizi.
ntago mbizi rwose cyaranshanze. Numungu amaze kunanira. Numungu amaze kunanira azana indaya mu rugo. Burino. Burino uzi. Burino uri ureba iriya ni imyaka ye. Ako si imyaka gutera gukora bintu nk'ibyo. Azana indaya iwanje. Asuzugura. Ako muze niba ageze ku rwego kuzana indaya nawe yakunani. Atananira. Yakunani rwo. Urumva atabaye wanyina. Umuri ikise koko. Ko binani. Ayibona kugiraga nushatse no gushaka wabireka. Ubuse koko nziyahure kubera urugo nishakiye nzakora iki kwiyahura byo byihore none nkora iki ntago nakugira inama yo kwiyahura n'uburyo iyi si ryoshyemo aho iyi si igeze hararyoshye cyane haryoshye nyine abayiriho nyese ubu ngewe ndi ku isi ndi hehe erega buriya erega urugo rwiza isi nziza cyangwa urugo rwiza ni mu rugo umukuru niba mungira mu rugo nkasanga nta mahoro arimo. Umukuru w'umuryango ni wugira uburyo ruyoboramo. None ko nduyobora se bikanga. Ko nduyobora bikanga. Yangira hese. Yangira he? Muze karanga haheza hise tuzu hebera urwaje inkora ikigo ngende kabansuzugure cyane rwose na mama we n'umwana goko ngiye bintu umukozi yambiye byarambabaje uwanga gusenya urugo rwe aremera gasuzuguro akayoborwa n'umugore none cyangwa gusenya namba nkunsi ntago njya kwiyahura kohera urugo rwanjye nishakiye. Ariko none ntago nzakomeza kuba inganzwa mu rugo. Kuko Bibiliya iravuga ngo umugabo w'inganzwa ntazajya mu ijuru. Ntago nzakomeza kuba inganzwa mu rugo. Ntabwo nzemera ko biriya bikora bakomeza kwikora. Ahubwo ndashaka kubibaganiriza buhoro nibe ko byabavamo. Ntabwo ndi kuyoboza cyane njye ikinyishe n'inyota nzaba mubwira amazina amazi ngo nize amazi nta kibazo hano wa mutuzi se mano reba nk'intuza wowe uzi biriya byose yigira niriya telefone iriho nzayifatanye kwite ku rukuta nishwanyuze ndebe ko azongera kubyigira ngaho cyangwa nire ku mafaranga yo gukoresha iramisatsi agenda yigira gutya sibwo wikururegereza ngo sibwo wikururegereza ubwo nagutera ingumi uzamusubiza nanone musubije yababireye bazagufunga ubwo nagukoma umuhini nagukoma umuhini yababirebire bomba mbona nawe ringurutse nubwo mubana oya ubwo niba ubona ringurutse ubwawe ugomba gucisha make nawe nyuma nasubiza amaso inyuma zabona ko uri umugabo mu rugo ariko uzika aribyo sha ntabwo nshaka gufunga inama ungiriye niyo naje kubigenza buhoro mbigisha ni gake gake yego nubwo nayinze kugusaba amazi ariko ndabona amazi aramukwiye. Thank you.
inyota ndayifite imwe narenze nana kuma wowe sababai zabona no buta rakoze kana Munsi karame urakoze kunyicara hande no kumpa umwanya wawe aka kanya twicarane nungutsemo ibintu byinshi kandi urakoze kongira inama nicyabagabo babira umbereye umwarimu rwose urakoze cyane rwose amureka wewe yego gufata kano ari uganire kimbitse ndahungukira n'izindi inama sibyo rwose pe Mă să cuveri, chiar că m-am avut un mama emu. E? Nico? De a visa, de a va amang la hoagez. Guri bucubu. Bun, de gen, acum am agari, e telefonul aici, zice. De ce telefonul nu-i o mama? Telefonul nu-i o. Nu-i gen, acum am agari, nu-i cu riu, acum am agari la hoagez. Ubundi ni gute ufata telefone ukayirambika ku mutwe kunuza ku idirishya urageze ukajya mu nzu ko eh haso ubujiji bw'abana be kigiye rwose menzo gaya Zogaya
Turi kunga cyangwa namata ariko mani wayure ku bugome hano waruryamye ni kuri matera uziko kuvaguruka haguruka dutahe ahubwo bari kunkubita ishimagana 5 ariko numwe nari inzoga haguruka niko mvuze kame mari urana mane inzoga koko gapi akari twende ni koga koko wewe urifata kame inzoga y'umuntu kweri koko au kumenera inzoga bari kunkubita ishimi bigawaniramo ubuze kubunyirije birakumaririka Jeri anga ni nyine nagira ku ana yange we koko mari rumugome ni wa muntu wa mbere ume mugiye mu buzima Ase mani kubatenze kubyo kamana. Ase mani ubuze ko twa twari mu kabari mani. Eh, byo kwa mu kabari se. Twataje mu kerera uzikungwa ari bwo nkibyuka. Mani saza ari inzoga. Nubu neza neza numva rwagashye rwavuye pe. Umva se nkubaze mani. None se. Cyagi kobwa kwa kimwe n'umugoro uzano gitaho. Bro, Karine mwana. Yego mani. Utazakora ikosa ryo gukunda Karine. Mani kirekera nubwo kibona gutya kidedera nibibuno nibibere n'urutwerungana kuri. Uriya mwana afite imyaka 15 uriya bazahita baguhitana ende sumitana mana Karine uzibigaho bimugira uzi bisaza bimwe ikibazo rero cy'abantu mwanga kugirwa inama uriya musista ndamuzi urumva kumubona kuriya kuba ari munini afite imyaka mikeye ukimwinjiza hano uzahita usinya contrat ya 25 imyaka 25 uzaba yandikiwe seriously ntago nkubeshya oya mana uriya mukobwa ngomba kumutereka kabisa bro uri mukuru uri grand frère ndakubaho urabizi wankuye habi twabanye mu buzima bwiza ibyo byose urabizi ariko ntago nagushoka kujya kureba Karine seriously ahubwo reka nkubwire sibyo reka ngo akazi ujye ucungira ntakagire n'undi muntu mukereka ako kazi nako nemera yeye ndacyakeneye kwirira ndacyakeneye kubaho no gukura no mva buri kimwe cyose
Njye nje gucunga Venice, nje gucunga Ribo man. Ushaka kumba nabanjanye Madrid. Ubu ngubu none utangiye kunsuzugura. Ntabwo ari ko gusuzugura, ahubwo aho kangugira inama. Inama itaragakecuru. Uriya mukobwa murekabwa nje nzagushakira undi. Wa. Ntukore. Afadhali namutegereje. Ire bro. Ahubwo kangukubita story ryoshye. Va mu bana njye mu bakecuru man. Wapi man. Njye mu bakecuru no bafite ibice. Leba cyagitipe kimwe tubana no mu gipango. Uzi ko wa mama babana. Mane ajya gakubita. Wapi? Wembesha mane yo ni amagambo ya mwana. Wapi? Ubusuri muri amakanya ninge nawe wirirwa hano ninde. Sha. So bagiye mu kazi nuza kumugoro? Icyo kiranyagisha. Nirirwa hano amasaha amakiranye na mwa. Nirirwa amasaha atandatu yose mandanga muri uru rumwe. Giye ubwange narindi hano. Ndemutuntu twange nyine hano bisanzwe. Yego na mana rutipe wa mumere. Baje do bameza ngo bari gutyo urumva undi nawe yagenda kurura mu minota itarenze 5 ngiye kumva urumva rimara gakubita mana kwahanye inkoyo yo urimo kuvuga ngo ndikukubeshya uri ya mutipe bicara bahagaze wowe ubwawe no guhembwa ku kwezi nta nayo ubufite ese uri murega ko numva ananiranye mwana kandi aracyaruri kuwa kane twajyanye mu mbare mana yantayemo round 9 yadutayemo mana twa turi abajama turi y'icumi cy'amakumyabiri gure yaguze raundi rimwe kabiri gatatu wajya kugura akavuga uti mpeye muretse mani ibicere indi nama se tukibaza koboyi ntakazagira koboyi aracyari umunyeshuri rotipe nta nigara agira si n'umunyonzi yewe si n'umuyede amafaranga yakura he ubwo ntiwasanga yakuje hose ngo akura hose mani iva kumva wa musaza akiva umundi atinzwa no kumufungura portaye yagiye undi ahita akubitamo urugi ahita ashyiramo ingufuri hari n'igihe nyatsoka bigasaba yuko nza ngo bamfungure ubundi akihava po mva nkubwire ahubwo diri ryoshye weho kiriya gitipe gikuzeho sha reka nkubwire gikuzeho ntago nagikuzaho ntago nagiyumva kubera iki kubera iki iyo umva ubundi imana ireba izahaguruka ikabyima amababa imana iyima nk'iyingano yawe ngo nkwereke utuntu nzajya nikorera nk'ubu man kandi bajya bavuga ko tugabo dutoya nkaho ari two tuba tuza akazi cyane ikibazo ngewe nta matuza nta kintu yanyemera ariko nkawe urumva ukigera yo urumva ngo nyine wabona nyine wageze ahita avuga ati wabonye se impamvu ya mutipe amwemera to nije yameze nkawe kugeza utabyibu ese nabyibu niba nararishije nzabize kandi kuryo umeze nk'umuntu cyari gitiyo man ibyo ngivyo ntaga ari byo ngombwa weho diru weho va mu bana yakurire ya diru sibyo sha Narebereka nigenderuze ku meseri ya myenda. Na kibazo ndabikora bro, ariko ubitekereza mana ko kano, sibyo? Uze kuza bafasha igisubizo. Ntabwo nabijyamo ibyo ngivyo na mashenga. Wo bitekereza uze kuza bafasha umwanzuro mani wa oje. Wapi? Hano baraho ngabataza ahantu hari amafaranga ntibazi kuyakorera. Mana.